Reka tubasuze kandi tubifurize ibihe byiza ndetse dukomeza no kubihanganisha ni tariki ya 16 umata umwaka w'2020 turi kwibuka ku nshuro ya 26 genocide yakorewe abatutsi mu Rwanda ni nabwo dusoza icyumweru cy'icyunamo kuri iyi tariki ariko iminsi ijana yo kwibuka yo irakomeza ni ikiganiro rero turebera hamwe ku mateka tugenda tureba ubuhamya butandukanye ndetse tunareba kubagize uruhare mu kugira uruhare rugaragara kugira ngo hagire abarokoka genocide yakorwaga abatutsi mu Rwanda mu 1994 nge rero ndi seretse na yurusha amaboko ariko nkuko mubibona muri studio za BTN TV ntabwo ndi genyine turi kumwe n'umutumirwa ngiye kwita muha ikaze atangira abibwira tubaye ikaze muri studio za BTN murakoze nitwa Mutezenare Gisimba Damas aba magari ikigo organization Centre Memorial Gisimba murakoze cyane rero tubaye ikaze muri studio zacu murakoze abenshi murabizi mujya munyura I Nyamirambo ukumva ngo ndaviramo kwa Gisimba ngo ndagera kwa Gisimba ukumva izina kwa Gisimba ngo uyu rero muteze intare Gisimba Damas niwe turi kumwe muri iki kiganiro aho twamwifashishije tugiye kuganira nawe byinshi bitandukanye yagaragaye cyane yakira imfubyi ndetse anazifasha arazirera zirakura bamwe mudukurikiye muramubonye muti tubonye umubyeyi wacu bamwe mwarakuze mwabaye abagabo abandi mwabaye abagore mwarashatse abandi wenda mwaranabyaye hagati aho rero nkubwira ko Gisimba Damas turi kumwe hano muri kano kanya uretse kuba tugiye kureba kira kigo kikiri orphan ariko no mu gihe 1994 turaza kugenda tugaruka kuri amwe mu mateka hari bamwe mu barokotse genocide yakorewe abatutsi mu Rwanda turaza kureba ingero hari abavanywe muri Nyabarongo bari batawemo ariko bavamo ari bazima bamwe bakazana ati mfatira uyu mwana mfatira ifubye ati yinderere Gisimba rero agize uruhare rukomeye cyane reka Gisimba tuguhe umwanya ubanze tubwire amavu n'amavuko y'ikigo muyobora hanyuma tuze kugera muri 94 ubwo mwakiraga bamwe mu bana b'imfubyi za genocide yakorewe abatutsi mu Rwanda mu 1994 nk'ubutwari mwagaragaje amavu n'amavuko y'ikigo cyacu yatangiriye muri 1980 mu 1980 aho ababyeyi banjye bavuze ati papa cyane cyane avuga ati reka njye ikirenge mu cya data mbe nagoboka abana babaye imfubyi babuze ababyeyi cyangwa se nk'abana bafite umubyeyi umwe gusa ako wenda nawe akaza kugira ibyago akagira nk'ibibazo by'uburwayi bwo mu mutwe abo bana bo bagaba bafite ibibazo n'abo bana twazanye yatangiye kwakira ariko bose barererwa iwacu mu rugo ni munsi y'ikigo neza ubu nyirizina nabwo nyine ajya kubitangira we na mama batugiye baduhamagaye batugisha inama bati tugiye gukora gutangira ibi ngibi ese ntituzana abandi bana hano ntabwo muzumva mumerewe nabi ko twari abana bakeya twavutse turi abahungu batatu gusa turavutse nta kibazo ubwo tubonye amahirwe tubonye abandi bana ariko cyane cyane twebwe twinjiza ubwacu ku ruhande turavutse uwo batoje kuriya tuzi kubabwira ko dushaka abana b'abakobwa kuko twavutse turi abahungu gusa tuba dushaka dushiki twacu ariko turabibabwira ati ariko umutima uzatuzanire n'abakobwa bati nta kibazo rero batangiye kwakira abana muri ubu buryo b'imfubyi abahungu n'abakobwa kuko birakomeza twazanyiriye ku bana bakeya bari nka batatu umwe waregwaga na nyogokuru abandi babiri baje bavinda imwe umuhungu bari batatu nabo bari batatu abahungu babiri n'umukobwa umwe bigenda biza buhoro buhoro uko imyaka igenda yiyongera
ariko abana bagenda biyongera ariko hagati ngaho hari mu nyine ko navuze muri 80 ariko imyaka mike nyine muri 86 papa yitabye imana nkuko nari umuhungu mukuru ndavuga ni abana ntabwo bajya mu muhanda n'iki ako n'inshuti za data tuzakotoya tuzakuba hafi ku izina rizimangatanye n'igikorwa n'ikizimangatanye umuntu uko agiye kandi yadusize turi inshuti tugomba kukuba hafi nubwo turi mutoya bwose kuko nari mutoya mfite imyaka 25 gusa izo nshuti rero zatubaye hafi zimba hafi nubwo natangiye nyine kubifata mu maboko yanjye ariko mama yari akiriho haje imyaka 2 nawe akurikira umukunzi we nyine data ubwo sigara genyine ubwo gikuba cyari gicitse noneho ngomba byose kubikora genyine ubu hari muri 86 ariko nyuma ya mezi 2 nyine kubera inshuti za nshuti nyine za data yabanye nazo babyiruka inyuma bafasha tuza kubonana ubuzima gatozi nyirizina duhawe na minijisite nyine kwa itanga ubuzima gatozi icyo gihe yatanga ubuzima gatozi tubona ubuzima gatozi none tuba tubaye nke beretse kuba umuryango wa gisimba gusa umuryango wagutse ugiyemo abandi bamambre ariko nkomeza kubahagarira kuba representa legal noneho tubona imbaraga zo kugira ngo na leta ibe twahisaba ikintu kaba yadufasha n'iyindi miryango mpuzamahanga n'indi yari mu Rwanda ko noneho ifite ubuzima gatozi wawemewe ku mugaragaro n'amategeko utangiye gukora ku mugaragaro ubwo dutangira gutyo ari nabwo mu gihe gitoya nyine mu mwaka ukurikiyeho twatangiye kububakira inzu izaba iyabo bakareka kuba mu muryango mbese tukaba bitandukanya iby'umuryango wa gisimba bikajya ku ruhande n'ibya poroje gisimba nayo ikajya ku ruhande nibwo twabubakira inzu ya mbere twayitashye ku itariki twayitashye mu kwezi kwa 8 90 nomba ari itariki 8 noneho abana barinjira inzu ihabwa umugisha amasengesho ya mbere n'ibintu byose abana babona kwinjira mu nzu ariko icyo gihe bari bakeya bari abana bageze kuko inzu twayubatse igomba kwakira abana 50 bari munsi yaho rero gatoya bari hafi nka 45 twinjiramo rero mu kwa 8 z'ukwezi umwaka wa 90 ukwezi kwa 8 muri 90 hanyuma rero nyuma y'amezi 2 gusa mu tariki ya mbere z'ukwa 10 tumva ko u Rwanda rwatewe n'abasirikare ba RPF inkotanyi yuza ku mupaka w'u Rwanda n'Ubugande ko binjiye mu Mutara hose ubwo ibintu byahise bihinduka rero ubuzima bw'igihugu bwahise buhinduka hatangira kuzamo uruntu nabwo nyine baba muri simiteri aho ngaho mu kwa 10 bahise bakora ikinamico barasa mu mujyi barasa cyane barara barasa ibibunda bavuga ko inkotanyi arizo zafashe umujyi naho bwari uburyo bwo kutubeshya twaje kubimenya nyuma
kwari buryo bwo kufunga abantu babyita babita ibyitso nyina abatutsi utari cyangwa umututsi wese aho yarari kandi bari babizi baza aho bakora mu ministeri mu masosiyete mu makaritie hose batangira kubafunga babajyana mu bikamodoka bya gisirikare babajyana kuri muri stade hariya y'i Nyamirambo abandi babashyira mu magereza mbese bari benshi buzura stade babikisha inzara mbese ibintu birahinduka no mu maprefekture kandi nuko nabo byahise bigenda batangiye gufunga cyane cyane abarimu mbese abantu bafite imyanya igaragara muri leta turiya abarimu abaganga abaveterineri mbese abantu nk'abo ngabo bazwi mu cyaro mbese ibintu byahindukiye aho ngaho kubera muri 1990 kuzamuka kugeza bigeze muri 1994 1994 habize byabaye agahuma munwa byari intambara bihinduka jenoside ako batarayivuga nayo ko ari jenoside bo babyitaga nyine ko ari kwikiza umwanzi kandi umwanzi ari umututsi umva ko batangiye kubica urusongo kuva muri za 1990 kuzamuka bagiye babica urusongo mu maprefekture hirya no hino ariko bavukiye n'imitwe y'interahamwe batoza urubyiruko kujya mu mitwe yitwara gisirikare nyine y'interahamwe rwari urubyiruko rw'abana n'abasore babakoresheje ibintu bibi kugeza aho nyine kwica ku mugaragaro 1994 nyine babikoze noneho batishije ikintu kimwe kuko bari babonye imyitozo ihagije ubwo ni uko nk'uko byatangiye mbese ni uko hanyuma wenda gisimbura ashobora kwibaza se muri kiriya gihe kugera mu 1990 mwari mumaze kugira nk'abana bangana iki tubwire kuva noneho muri 1990 kugera 1994 jenoside nyirizina itangire urumva ko abana bari mu nkambi hirya no hino noneho bakatangira kwica hano za Bugesera hari umuburugumesire mubi cyane witwa Rwambo kandi niwe washozaga intambara mu Bugesera nyine yari afite interahamwe akica abatutsi mu Bugesera kuko nibo bajyaga gukorera imyitozo y'ukuntu bazica no kubamara ubwoba urubyiruko rwa sederi n'urwemerewe nyine interahamwe bakajya kwica abantu nyine bavuga ngo bamara ubwoba bari kwica umututsi ari ibintu byoroshye bidateye ubwoba bitakanganye kandi aho uzabakurikirana ubwo ngubwo urumva ko imfubyi byanze bikunze zatangiye gusa nk'iziyongera kuko njyewe nakorewe ko nshoboye nkahageraho numvise ubwicanyi cyangwa njya mu nkambi aho usabaga hari inkambi harimo abana b'imfubyi baba imfubyi nkabakuramo nkagera mu Bugesera mbona nkabakuramo umunzi aho bapfuje babyaye ko bakajya kwihisha bakajya ariya ku bitaro hari ibitaro hari n'umuzungukazi witaga ku bantu bahuye n'ibi bibazo bitaga Mingeti hari ababikira bitaga ba seru hospitaliere nabo bitaga ku bana bakomeretse babaye imfubyi bamaze kwicira ababyeyi aho ngaho nyine aho hose mu Bugesera nkagerageza kureba utwana tw'imfubyi nkumva amakuru yawe nkatuzamura nkatuzana i Nyamirambo njyewe nari mfite imodoka urumva yari yanditseho don di president de la republique nta muntu wari yahagarikaga urumva ko nanjye na profita banamagarika kuri za bariyeri nyine ko zari zihari bariyeri hirya no hino z'aba z'interahamwe n'abasirikare baga bahari ariko bagisomaho gutya nkavuga ni iyingiyi murahamagarika gute ntabwo mubona ko njye ndi ku ruhande rwanyu njyewe murabona se nyakubahwa perezida yamuhaye imodoka atari uko anzi ko ndi umuntu w'igihugu ukomeye nta nubwo bamaze kugira ngo abantu bajyanye
ajwi eh yari nkahirigise yari yari to test out 2200 camionnette nini nimweza rezitaduka no no mu Rwanda bage bibita ke kenzen de projet mu kwakarino Mister, yo kutaza projet. Ubu nyine yumva ko batashe mu batashe batashe projet yacu. Umva bavuga bati mudore umwana w'umusore ufashe imfubyi akagira ati nibwo bagwa iyo modoka mbese muri uwo icyo gihe mudore projet nziza muri 1986 muri 1986 wayisabiye ni nyakwigendera ministre w'ubutabera nyine w'icyo gihe itwaga kandi Habimana mu myaka vuba rwose sizi ko nongeye kumubaza wenda bishobora kuza kuza Mugemana Mugemana hanyuma yayibasabiye iza muri izo projet muri yagiye avuga ati nyakubahwa perezida wa repubulika hari umwana wita ku bandi bana kandi abakiri mutoya kandi akita ku bana b'imfubyi kandi abafashe neza ndetse no kububakira inzu babamo ati iyo nzu nayo tugomba kuyishyira mu maproje tugomba gutaha urumva ko baje gutaha icyo gikorwa urumva ahita amango ingobyi bahitaga ingobyi y'abana ubajyana kwa muganga ajya kubaha ibituryo mbese ibintu nk'ibi ngibi ariko nanjye njya profita nyine ibintu mbona bimeze nabi ndabona uri gukora mu rushaho kumpagarika wakurikirana bino bintu njya ndi abantu bizaganisha bizagana rwose ko mbona biteye agahinda kwica abantu gutya ku mutima wanjye ariko ntawe sinashobora kubigana n'uwo nizeye cyane tukaba tubiganira ku rugege bamaneko baba bakwiye ahantu hose buri muturage yari yagize maneko bavuga akantu gato inkuru bakaba yijyanye turiya ntabwo ari uwacu ni icyitso ibintu bibiri bikaba bigeze kuri merenidi bikaba bigeze kuri merenidi ako kanya bakakuyora ni ibanga uganiraga n'umuntu ukwishyikiye wishyikiraho mbese ubona muhuje ibibazo noneho n'imyumvire mitekerereze Muzegisimba tugendeye ku makuru maze kuduha ukagenda za Bugesera n'ahandi ahantu hari impunzi ahantu hari ubona abana b'imfubyi ukagenda ubakusanya ubafata ukavuga uti reka ntibaze mbarere ndebe kubabaho ukoresheje iyo modoka mbere ndabona uko twinjira neza muri 1994 umuntu ashobora kwibaza nta mbogamizi wahuraga nazo akaba batabyumva nta bariyeri wanyuragaho wenda ntibabyumve neza bakavuga bati ko unatubwiye ko hari maneko cyane bakavuga bati turashobora kuba ari icyitso cy'inkotanyi ku buryo ajya kuri bariyeri bakavuga bati ariko nubwo ari impano ya perezida wahawe perezida Habyarimana ariko urashobora kuri muyikoresha mu buryo bashobora kunteka ariko nkubwiye ko rya jambo ryonyine ryarahumaga ariko gukeye koko cyane cyane nko mu nkambi aho nagendaga hose ahantu hari inkambi n'ibibazo nshaka kureba abana wenda bahuye n'ibibazo batatanye n'iwabo cyangwa iwabo babishe mu nkambi kuko n'ababurugumesitire nabo bari mu nkambi ibiro byabo babinyumiraga mu nkambi bagakorera mu nkambi ntabwo bari bumva ko baga nabo bamenye cyane cyane nka izo za Murambi hose naragendaga Murambi hari Murambi ya Rulindo Murambi ya Mutara kwa Gatete hari aho hose naragendaga arya si hafi y'ikiziguro ikiziguro nyine hari nkambi numva Gatete ko za Muhura na hose hari nkambi naragendaga nkajya gusa ukagenda gusa ari umutima ufite mvuga kugenda nubwo nari ufite imodoka ariko nakurikirana izindi wenda ijya harimo amawenda menshi yagiye gutabara impunzi cyane cyane za Medecins Sans Frontieres nkabagenda iruhande nyine
bo bagenaga bubaka imisarani n'ibiki bambese bacyaba amazi mu nkambi bafite n'abaganga bavura abarwayi ngiye ngagenda ndeba akanta akaba impfubye nije umva ko bwona turagura nyine umva nagura ko dufite abana bageze kuri 45 ako genocide nyirizina naho nagira ngo tugere nyirizina uko kane twari tumaze kugera ku bana hafi 70 bari baramaze kuva mu rugo hari mu nkambi za Bugesera za buri umwe atangiye bakiba mu rugo ribakeye tubangana murazamukira no mubakira iriya nyubako bimaze kuzura ubwo 70 jenoside yakorewe abatutsi mu Rwanda bamwe arimo bazi kugira abana bagera kuri 70 bagera kuri 70 hanyuma noneho ndashaka Gisimba ni uhamya burebure ni amateka maremare ariko kuba dukurikiye twizera ko ikomeza kugenda bibubaka kuko benshi bagiye kubumvise rakizwe mu uri umurinzi w'igihango ngira ngo niko babita umurinzi w'igihango muri 94 nyirizina byarakoroheye byari bimeze gute cyangwa ahubwo hari nta bababara na gute akabwo reka tuze twice na za mfubyi yari ufite tubi none udishusho yo muri 94 rero muri genocide rugikubita urumva ariya munyakabanda icyo gihe ari nyakabanda yuzuye ko ngo bayiciye mu bice bibiri kabanyakabigira sekiteri nyakabanda ukwayo akaba na Rweza amenye ukwayo tujye tujya dusigara mu gihanda cya Rweza amenye urumva rero ni ahantu nari ntuye imyaka myinshi hafi 20 abantu benshi bari banze tuziranye tuganira dusangira mbese tubanye neza mugaragaje musubye ko n'abandi bantu no hirya hafi Kigali yose bari banze kuko nicyo kigo cyonyine nyarwanda mbese bavutije nicyo cy'u Rwanda nayo ziriza bigo nyine bikomeye bimpuzamahanga nka Croix Rouge cyangwa SOS yumva twebwe nyine umwihariko wacu nuko cyari cy'abanyarwanda bihimbiye bikiriyeho umwana n'abantu baho ngaho tuba duturanye benshi tuba tuzanye hari ababanye n'ababyeyi banjye nyuma yaho ababyeyi bitabye imana ngiye ndakomeza turabana noneho rugikubita rero ku itariki ya 6 nijoro abasaza batangiye kuvuga batangiye kwica icyo joro batangiye kwica bamaze kumva ko indege yaguye Habyarimana bayirashe batuma ubuye yarapfuye 2:00 ariko 2:45 3 byari za grenade hirya no hino n'amasasa abantu batangiye gupfa ku itariki ya 7 rero mu gitondo nibwo mbese bigeze nko mu masaha bari batangiye kujya abasirikare batangiye kujya mu makaritsiye bagenda bica ntabwo abantu bavuze mbese byari mu kintu cy'igihirano umuntu ataramenya neza se ni ubwicanyi se baritabarire se bumva ko bagenzi ku yindi bo noneho abantu nibwo batangiye kumva umubyeyi ababyeyi bazize impungenge batangiye kuvateka tugariza abana tubereze kwa Gisimba basanga abandi bana wenda ibintu bishobora guhosha tukongera tukabagarura kuko abantu bose biringiye minuwari mumvuga ko ubwo hari ingabo za Loni zifite ibikoresho zibiki ntabwo zemera ko abantu bapfa zirebera kandi tutarabazanye ariyo cyabazanye kurinda abantu no kurinda kuzana amahoro ako kantu kashutse abanyarwanda ntabwo twese kandi dushutse tumvaga nyine nicyo cyizere dufite cyongeye gisigaye noneho abana baraza nsanga abana baje bakaza bambwira bati papa na mama rero badutumye ngo tuse ngo uze ngo tube turamwe n'abandi bana tuyisanga ubu batari tumaranye imyaka myinshi nabonaga ibintu ukuntu biri guhindura ngo bitutumba noneho karabaye abana bakanaka ntabwo nabasubiza inyuma abana batangira kuza gutyo muri ubwo buryo ariko bukurikiye ku munsi ukurikiye ku itariki ya 8 n'abandi bantu bakuru bose
bitari kugona nako bagabazana ibintu biri guturuka bumva masasu bumva bije ntago bazi umuntu bayiga wari bose bamungiye bari abakuru ah abakuru aba mama aba papa no bali bana basigaye mungu ikigo kiruzura ikigo inzu yagira iruzura ibaze inzu yubakiwe abantu 50 twisanga urumva tiba abantu nka 800 ku itariki ya 9 baravuga tariko mwebwe mwabihutu mwe ko n'abantu nta kibazo mufite na kumwanza ari umututsi mwebwe muri mwivanga n'abatutsi gute kuva ibungu mwivangure nabo ni inzoka ni abantu babi urumva aba ni ndo radio RTLM RTLM ni ko rita ni aha urumva baba hutu se ba hongiye ko rwo ba hongiyeho bari ivangura ati yewe twebwe ntabwo ari tubahiga radio yabivuze tukuno abantu wewe ubu radio bayumva cyane radio ba ni nka ari mu perezida wa Repubulika muvuze abaturage burya bumvira radio cyane kiri kuri radio eh baba bari ivangura baragiye basubiye mu mago yabo tusigaye none turi mu bare mukeya umugo turi nka 100 ngahe hari nka 100 nti hasigaye byibura nk'ijana hasigaye nka 200 ubwo kimwe cyakabiri urebye cyavuye urumva kimwe cyakabiri gusase kimwe cya gatatu cyavuye urumva tusigaye turi nka 200 ako baba nabo bagiye batubereye abana beza ntabwo bagize avuga badutugira gatuki bati kana katwa mutizari kana katwa mutizari oya bagiye mu nabo ubwo ko babanyabwo nabo n'urugi mu ikubitiro urumva ko ntabwo nabo bafite imitima mubi baragiye rwose baraceceka niba ntibabwinira ngo ati hari twasize kana kamo uri guhigarana oya ibitero byaduteye ni nk'ibyateraga ahantu hose kuko ntabwo byaza bishaka kanaka ahubwo byaza bishaka kureba wari no ko natwe twiga strategy aba bagabo n'abasore tubohereza muri prafu mbohereza muri prafu aba badamu n'abakecuru urumva ntabwo bashobora kujya muri kuzamuka prafu tubashyira mu twumba ku mpande abandi batubashyira munsi y'ibitanda by'abana ku buryo umuntu wese wakwinjira abona abana gusa ariko ntabona umuntu mukuru ntabwo urumva ntawigeze azavuga ati tuzi ko kanaka yije angaha tubibwiwe kandi n'abantu babizi bamubonye angaha oya nabazaga nta muntu bazi ko aho ngaho bashakisha nk'uko bajya gushakira bari kuvumbura abandi hirya no hino bumva ko abantu batugiriye neza ntabwo batuvuyemo ubu ngubwo rero nibwo byakaze cyane batangira kwica none hirya no hino mbese biba icuraburindi ubwo rero nibwo abantu bagiye ko hari inkuru nyine zagiye zimenyekana ko uburyo umuntu ashobora kujya kwa gisima akihisha ariko noneho biragorana kuko bahise bashyiraho amabariyeri ahantu hose muri buri kayira kose bagategeka abantu kwegumaho ntihagira gatutsi gacaracaranga ugafata urumva batagera no gusaba ibyangombwa abantu bahita bahunga babasaba ibyangombwa nta muntu ushobora gutinyuka kwerekana indangamuntu uzi ko indangamuntu yari irimo ubwoko bw'ututsi azi ko wari guhiga umututsi indangamuntu yari yanditse tutsi buza arayerekana ndetse iratanga ikintu araba yitanze ubwe ibyiza ni ukuyihisha no gutangira kwihishahisha uko bishoboka byose ariko rero hagati aho ngaho twari mu kwezi nyine kwa kane ibihe byari byahinduka nk'ubungubu imvura itakiboneka mu kwa kane aho icyo gihe imvura yagombaga kuva mu gitondo kugeza nimugoroba cyangwa yanahita igahita nk'amasaha abiri ubundi ikaza kugwa nyinshi ba bandi bantu bihishe
ubwo bari bavuye ku mabari urumva bore imvura bakava kuri za bariyeri bakava kuri abari bajya kugama no no wandi wari cyane akayigenda akayirukamo babandi bikinyira amazuru bajya kugama akiruka akagira amahirwe akabatugezeho akaba urwo rw'imiyenzi urumva akaba apfumuye meza akabinjiye mu kigo nkaba namubonye hamwe ni yaba ari umugore nkamwe ni hariya mu bagore yaba ari umugabo ni ita wurira parafo urumva yaba ari umwana mutoya w'umusore hamwe ni uba ufite imbaraga nawe urira hejuru muri parafo muri parafo urumva ni muri uburyo nyine noneho umubare ugenda nanone wiyongera wiyongera buri minsi itatu akaba hinjiyemo abantu nka batanu nyuma y'iminsi ibiri akaba hinjiye nk'abandi batandatu nyuma y'umunsi akaba hinjiye batatu gutyo bagenda binjira umubare ugenda kumva nta muntu ashobora gusubiza inyuma nari nzi nkavuga nti naze naze ntibatwite twese ko tuba tuzi ko buri segonda ni urupfu rudutegereje ariko rero batwikire hamwe ngewe nari namaze gufata decision nkavuga ngewe nakubwira ukuntu byagenda tugupfa tuzapfa ko reka twatumwaga n'amasengesho gusenga nkavuga nti nta kuntu nasubiza umuntu inyuma ntange ubwanjye nazi isaha yanjye reka nibiba isaha nigera tuzapfa ko dupfire hamwe kandi ntabwo hazabura uzarokoka hazabara inkuru kuko nibaza gutwita bamwe bazacana nari nabwe nimubona batangiye kuza ahubwo ngo dupfe gutya tuzaguruke wenda bakwigira wiruka ariko uko baje intambwe zaza ngahangana nazo nkazisubiza inyuma zikankunda zikagera nabaga mvuga ibyo ntazi nanjye urababwira guti murajya he ko ni abana bari ahangaha se abana b'imfubyi barabarwanya ko abenshi ahubwo ari n'abanyu si abantu ugenda nturaga mu mihanda mwabyaye mugajwe mu muhanda nkabyitwaza kandi mbizi mbizi neza ko ntawe ubihuriye ariko ku buryo y'ikibuye rero ugashakisha nyine amagambo ntibashobora gutuma agarura wenda ka santima gake kuko muri bari nk'ibikoko baga banyoye umujyi banyoye basaba inzoga zikomeye urabona twari Nyamirambo muri Saint André hari depo depo z'abacuruzi babikagamo ibicuruzwa byabo na Catholic Relief Service nayo yari ifitemo depo y'ibiribwa bifashisha abakene hari abakire bo mu mujyi bafitemo amadepo kuko ho hari ibyaterepo binini bakaba barafashemo nyine amareyo amwe n'amwe noneho bagiye barasahura nyine bica abantu muri Saint André yapfuye ibihumbi birenga mirongo itanu hariya muri Saint André kandi urabona ko turi abaturanyi bakabaza biba ibiyoga byose bakanywa bigwa babihungana nyine bakavanga n'urumogi bariga inyamaswa bavuye kwica bumva natwe bakaturuhuriraho nyine bakaza njyewe bafite amakarito za biswi n'ibigori nk'abandi mwagiye mwakire imiryango yanyu kuko nta soko rihari nta maduka akumukandikira abana nkagira amahirwe aho ntabyakire kuko hari abandi babitangaga ko bakangaga bizira bagapfa hari n'abatanga amafaranga miliyoni ariko bakamwica nawe bakatwara niyo mpamvu bari bafite ubugome bukabije nta mbabazi bagiraga hari n'uwasabaga ko ati nyikisha isasu basi n'umuntu w'amaguru mbaye amafaranga mbaye kumunye mbese kugura urupfu kigura urupfu urumva baba abantu b'abagome cyane batumva babona amaso atukuye ibiti kandi rimwe na rimwe harimo abuzi abenshi tuba abenshi nari imbazi ngo ntabavugaga mu mazina we ni komyuti kanaka we kanaka kuko ubu ntibiteye abana nko kumuhagiye hareba uri umujinya waje ari shefu nyine ubayowe akaba intererana nyine wenda kuko wowe ufite umugore n'abana waguhaye ibishyimbo bikeya
na pate jone ukajanira abana bari umugore bakareje aho urumva koko ukabaha kubyore kugabirira barabyemeraga bakagenda harababyemeraga bakagenda ababyemeraga bakagenda nkabanagize amahirwe baragiye ariko rero ukuntu bari abagome baragendaga ariko bakagwa ikindi gitero kikaba aricyo gindikira kikaze ari ari mu direkiteri uri gutanga ibiryo ba mugende mupfa kumukanga gato mukanga gato gusa abafite abana b'impfumbyi ariko ni mukanga gato ahita ba urumva ko bagendaga bakoreza abandi hakaba hagaruza abandi nabo nabo baza bikagenda gutyo byaza bikagenda gutyo nyine kuko na umwe yivaga mu akavuga ngo nsi ngo bakanaga ko hari kuko wabahaye ibiryo wabiduhaye ese nkababimenye bo babane babwiye ni hora ni nsi yuko mutabinsabye ntabwo muza mu binsaba ngira nzi ko muje kubonkangira ba ngo yango yango habije ngari mfubye nazo ngari ntabwo dukanga mfubye urumva ukabibaha nkabibaha nabo bakagenda ntabwo byagezeho bigashira ko numva bashyize babigira ubwo twabisangiraga ubwo ubwo ageze gukabwitizigira imana yari yashatse kuturinda rugikubita imana yari yashatse kuturinda rugikubita ibyo birira bagaho mubwire hano byo turuze ibyo birira bagaho impunzi za nyacyonga zari bigenewe impunzi za nyacyonga impunzi za nyacyonga zirabyanga umva ngo nyenzi zabiruze urumva imyumvire baba bafite kujya mu mpunzi bakareba kuko niba bazanira ibiryo mu byanjye inyenzi zabiruze kandi impunzi zishonje zikabyemera ziti ntabwo tubifata kandi bakabyanga pe barabyanze rero kuba ruje urandeze yakoreraga hano n'amadepo yari hano kuri na tarakome hariya mu ni mu biryogo biryogo hariya hari kuri na tarakome munsi mbese munsi yaje tarakome gutya biriya bintu byose biriya ni ibya kuruwa ruje hariya hari hano munsi ya kakigali munsi ya kakigali hano hari bita kuri kuruwa ruje n'ubundi barimo bakorera by'agateganyo umurenge wa Nyarugenge urumva rero harya nagiye numva baranefoni nari nicaye mu biro bati nufite abana b'impfubyi ati urabona ko ari kwa gisimba ni kwa gisimba noneho ngwino tugwire ibiryo by'abana urumva umudamu rero yarambwira ati ntuza yaranze ati nari nsanzwe njya kugura ubu muri kuro rushe nari nsanzwe njya gusaba ibiryo by'abana bakabimpa ati ntuzane ka kamyoneti kawe uwo mudamu ati damasi ntuzane ka kamyoneti kawe ujye mu gakinjiro ufate igikamyo kinini ati kuko turaguha ibiryo byinshi ati uze kubwira sekereteri generali ko abana biyongere kubera bino bintu turimo iyi situwasiyo turimo abana biyongere baguye byinshi ko ufata ibiryo byinshi ntabwo uzi hano bigana wumva tuzi igihe bizarangira bino bintu impunzi zabyanze bizenda kugura kugura impunzi zabyanze wumva ndagenda rero mugatinze impunzi zabyanze ariko kuko nkurikiza ibikorwa yansabye njyana cya gikamyo kinini mvanye mu gakinjiro aragenda rero sekereteri generali ndagira ngo amusuhuza arambwira ati bakubwiye ko dushaka kuguha ibiryo ntibabimbwe ati genda baguhe kuri buri karite yose baguhe rwose bambwiye ko usigaye ufite n'abana benshi ntego nibyo usigaye ufite abana benshi ati genda kanaka muri depo abiguhe usinyire ko ubitwaye nisanga murakoze ndagenda ntagikamyo baracyuzuza ibishyimbo poriki pate jone imyenda ibiringiti mbese ikintu cyose cyari kigenewe impunzi cyose bakirimo ndabijyana ubwo ngubwo yari itariki akangahe hari kuwa gatatu kuko indege yaguye mu cyumweru gikurikiyeho nabwo hari kuwa gatatu ubwo
bya byumva ko nagenze stock ya Byarimana ihano ko hari tariki 6/7 6/7 ngo ni nyuma y'icyumweru nyuma y'icyumweru hari ko hari tariki 13 urumva oya mbere ko jya bibonye mbere bibonye mbere ah okay mbere tariki 6/7 ah mbere y'icyumweru urumva ko stock yuzuye ni nka ku imana ifite ko rero ati bino biryo bizagira abo bitunga bigiye n'ukuntu bibakiza abanze babo urumva nibyo ngibyo rero nabahagaho tukabiryamo nkabisangira nini n'ana kugira ngo zitica zitatwiraramo zitatwiraramo zidubitane aho niho nkagira amahirwe yo nkobara barabyakiriye kubona ikintu kitabagaho ubundi kuko umutwe nakoresheje n'abandi barakoresheje bumvaga babaye ibintu babaho n'abapadiri benshi babikoreshejemo baranga barabica urumva ariko imana yakoze gutyo nyine yavuze ngo mbaze mbibahe kandi nibyo bizabakiza urumva byari byinshi urumva ngo byari byinshi byaje bisanga nibyo nari nsanga ngwe urumva bibijyaho noneho rugikubita mu itariki ya 7 haje umusirikare utwaye imodoka za gisirikare bya 2411 ibyo bitaga benzi buriya kuba izatata zaje nyuma kubura bw'inkota ariko bo babyarimana bakoreshaga amabenzi ibintu nk'ibi ngibyo za 411 uwo musirikare nawe yari umusirisha nagiye kubona mbona sizana yabivanye mbona azanye ikitata ikibenzi nago cyuzuye poliki arara giparika yambwira ati gizimba tuje gizimba nini nigiye ati hano ufite abana b'imvubye ati babwire bapakurure vuba vuba cyangwa bagire vuba vuba ariko nzaza kubabwira aho bahagarira barapakira bapakurura bapakurura bagiye hagati ati ok biyobe byanyu ati nagiye urumva wari umuzi ntiwazaturuke ntabwo yari yamaze urumva ubu uba waragiye ndabandikiye umuntu kuko uyu mugiraneza w'umusirikare sinongeye no kumubona urumva nta nubwo mumenye ntiyakwibwiye sinamuye nta nubwo yanyibwiye gusa nabonye iranga rero riserisha noneho ibyo nabyo byarafashije urumva ko ku buryo twagiye twavuye mu kigo nyine duhungiye Saint Michel we ntabwo jenoside yarangiye bafata Kigali tukiri hariya twari tumaze guhungira Saint Michel tugifite ubusigisi buto turyo noneho dusigaye nyine abakuru batarya urebye ibintu bihagije tubihahira abantu Saint Michel mwahungiye ryari mu matariki amatariki 30 y'ukwa 4 twamaze igihe gito iminsi mike cyane kujya Saint Michel inkotanyi zifata umujyi igitsima mu kujya Saint Michel munashobora kwibaza ba bana bose mwana bajyanye nta muntu wumva ko jyewe nagiye mbere baba nubasizeyo mbasizeyo ariko hakaba hari umuzungu watugemuriraga amazi umunyamerika witwa Carl Wilkins n'ejo bundi bamugize umurinzi w'igihango yakoze ibintu by'ubutwari cyane maze menuwari yatwaye abanyamahanga bose si byo n'imbwa zabo n'ibiki yanga kugira umuntu umwe ifasha w'umunyarwanda we yanga kugenda aravuga ati nyine nzaguma mu rwanda sinjye sinagwa nasiga abakirisitu banjye abanyarwanda bapfa muri ubu buryo yanga kugenda urumva akajya aduhiga akemera agaca muri ayo masasu akatuzanira amazi tuzana yavomaga ubundi akajya ahandi akafasha abandi bantu niwe mu rugo yari afite imuzira mu ngeho z'abaturanyi bari batuye Kacyiru abaturanyi bamuhungiyeho mbere yuko tariki 30 zigera mbere yuko tariki 30 zigera mugahungira Saint Michel na za mfubyi birumvikana
Muri profo y'ikikoni abantu nari bishemo ah bari batangiye kubimenya wumva bo baraye babimenye bati noneho mwabonye ibyo twabwira ko gisi bari nyenzi mukagara noneho tuzi kugenda bakora inama mu gitondo bukeye bwaho bakora inama noneho babuti bukeye bwaho bati noneho tuzi ko kuhatera twanze twice gisimba utubone twica abantu yewe ngo bagoba no kujya kunyicira kure kuri bamara kunyicira kure baka baba ndi basigaye no bakavuga ati mutangire mwice tubamurangije mutangire mwice noneho eriterem ibana irampamagaye muri iyo gitondo ku ministre w'imibereho myiza y'abaturage ashaka hoba Bagwamagaye kuri telefone cyangwa bagwamagaje kuri radio bavuga nk'itangazo itangazo batigeze ministri w'imibereho myiza aragushaka numva abantu bazibiruka bati ministri w'radio temeze gutya ati ministri w'imibereho myiza aragushaka ati buriya soko ahuye kubona imfashanyo genda natuta wako si uri rukundo baba nimbone imfashanyo baba babone nawe nyine bakaza kubwa amakuru vuba vuba kugira ngo ugende wiruka ngende niruka noneho ukumva yo kuva hariya mu nyakabanda agenda nta modoka ntaki amabareri tuba dufite amakuru yo kugitega nta muntu uharenga ntoro gifite yayi ndoro y'impano kazaba bari twakera n'izindi zari ziparitse ngo ko bari mu kigo abantu bagomba kuza kwa kwara imodoka zitagera iwabo nk'uko nuko bimeze izo zose baraje baraje insinga baratwara inyama zanjye naga hejuru nyine bakuyeho imiryango bagenda babinagaritse bumva ariko haruguru y'iwacu bakaba hari umugabo witwaga Albert bakunda kumwita Albert Lacave urumva ubwo yari afite akaresitora ko muri Cave yariya mu mujyi urumva noneho mutumaho wese mpamagara muri umurange ndamubwira wagiye ukareba Lacave niba yamfata akamfasha umubwire ko ari leta imenye ibivuze umubwire aza arabyemera afite abasirikare bamurinda babiri abyemera aza arafata ari kuri leta imenye nawe nyuma kuko ngiye kubona inkunga aza kuri leta imenye aragenda ati ntagaruka kugufata ubona we yagiye kureba ko utuntu yagura mu mujyi nubwo bwabereye nkananye mu mujyi ari umujyi urinzwe n'interahamwe gusa ibintu byose nta nyoni itamba ntacyo ngera kuri terefone ndavuga ngo mwari mwahamagaye itangazo ryatambutse bati twaritambukije nabi ati ni diregiteri jenerali ugushaka uramuzi ntabwo umuzi jenerali bazi ntabwo uzi Ferdinand Nahimana ni Ferdinand Nahimana aramuzi niwe diregiteri jenerali niwe diregiteri jenerali wacu ati yangana gato abagiye rwaraje urumva bica ubwo banyemeriji Valeri abarambo we gisima ngo uri wacu butare mwana wawe wacu ubwo ino ngo tuzamare kuri mu gihe directrice general atariyaza ati tukubaze amakuru mu kigo abagiye kukujyana kuri mikoro sanga ni ikibazo gikomeye cyane abantu bari bunyuba kuri radio telemo bavuga ko kandi wumva ko nuhagiye ariko nishyiramo akanyabugabo nashuwa mfite nimera barabona ko mbyagiye urumva nabaye nta kibazo barambwira batangira kumbaza ngo tubwire ngo
baba ikigo kifashe gutungu inyenzi zaduteye namubwira nti abana nyine babyumva nta soko naki barashonje bameze nabi ariko turizera nyine ko abagabo bazari ukuntu batuvana muri situation ntabwo ntagahoraga hanze urumva ari kwirwana nyine bya mu guca nyine ariko ariko ngo harimo ngo twumvise ko harimo ngo ibizongerezi byinshi mu bana abana kata rahagira gutese ko biba ari ibihuha niyo warabyumvise n'ibihuha by'abantu ni abana rero nitaho nta muntu mukuru nitaho urumva akumva gutega imitego yumve ko uza guhingutsa ko ari n'abari muri prof wese ngo bifashe gute umutekano tufite umutekano twebwe nta kibazo dufite wagiye ngo narinzi ko ngo hari abantu bongera mu bana n'ibibote n'imbunda kubakanga noya ubakoze ntabaye kuvuga ngo yego noya rwose nta muntu ukanga abana urumva ubwo abaturage bumvaga radiyo eteremu nibo bumvaga gusa bumva ko babugize agati bamwe aratuvuganiye kandi ari ku ruhande rwacu muri uvugira kuri radiyo eteremu bumva ko byamaye n'agahenge nk'aka iminsi kugira ngo iminsi yicumi urumva noneho diregiteri jenerali aje ambwira ati ngewe naguhamagaye nshaka kugira ngo njye gusaba imfashanyo ngo abana bameze neza barashonje muri ibi bintu ubona ko bimeze ati niyo ati jisitema ati nabitekereje ati jya mu modoka ati tujye muri croix rouge interinasiyonari ati reperezantaho n'inshuti yanjye anshyira mu modoka ubwo ntihera kujya nyigero urabonye bya bindi hari mbere yo kubona bya bindi cyangwa oya hagati mu kwezi kwa kangahera mu kwezi kwa gatandatu matariki ahera ya makumyabiri kwa gatandatu muri mirongo icyenda na kane icyenda na kane matariki makumyabiri n'atanu gutya urumva neza ibintu bigiye gusobanuka urumva aragiye reperezanta amubonye akubera ntajya aranzi tuzati mbonjo bimeze gisimba mbonjo aratwakira ati monami feridina ati bimeze gutya ati bisabazi noneho aramubwira ati feridina ati wowe tuto ati jeve ufurike kishoza gisimba metwa wowe ukunda ikawa kandi tukuyikora agenda uyikorera hari muri kakwizi ndongo ikawa wumva njyewe yabivuze ariko njyewe nzani utu amusiteri tubiri dukonje aramubwira ati umubyeyi ndayo perezida wa croix rouge senatora yitwa philippe gayard ndavuga ni amusiteri iyo cyabaho muri u rwanda nakanyaye numva ni nko kunywa sinzi inzoka nakubwira kari kabyiza wari umaze igihe utari agasima habeye agato rumva muri ibyo bihe ntibyari byoroshye ariko bwari uburyo bwo kugira ngo yuhure feridina ajye hirya kure noneho mu gihe gikora ikawa ahita amubwira ahambwe ati uyu mugabo ni danjore ntitwamenye umugabo ni danjore nawe ndabizi ati sisita mbukomere abantu ndabizi abatse abana bameze gute hari urufuri nani saba muri sitasiyo nyine amubwiye ko azanyanga kugira ngo tugusabe ibiryo ndabimubwiye byose perezida baraje mu gihe cyiza filime baramuhamagaye umukozi we aramuhamagaye ati ngo uyu ntara muri gushaka kuri telefone ajya muri ka gashambure kakaruza aho baba bafite ka operateri kagashambure kakarimo za turuki aravuga kumbi ari kuvuga n'uyu karo wilikensi njyewe napfuye gusohoka za ntirambwe zaje kuzuza umugambi wazo wo kunyica hanyuma bakora kwica ikigo cyose noneho bakubitana n'uko wa muzungu nawe yinjira tujye muri ya mazi
abo igitero cy'abaronka bizara mu ngai limbunda na mahiri nibi ah ha I know aso kamo to go abaza abakozi abazamu warantu muzamu damasere batina wari ha batina wari abandi baregera sare yabo sipana muzungu muri Amerika sanga mesi yabo yapfuye zitazi hindura zari yamwe na prefet na zari yamwe na conseil wanya kabanda bitwa nyiri mazire gore barafunze noneho abatangira abo ikinyarwanda akacyumva mu ba missionnaire cyangwa aracyumvaga ariko atashobora kukivuga cyose akacyumva bavugana babwira na mwenye ahita abyumva ati uyu munyamerika no nishobora kugeza na misiyo yacu ahari urumva ubwo kwica bahita babihagarika kwica ubwo rero noneho barahindura utwe tuje kurinda kino kigo ngo mwumvise ko inyenzi zari zitwaye abantu bo kuri Saint Paul no kuri Saint Famille barenga igihumbi zikajya kubica ubure ntabwo zakomera ko batwara abana bacu kujya kubica tuje gukirinda kino kigo ubwo bahise babihindura ako yahise azi ko amenya ko ari ukubeshya kuko yaramaze kubyumva mbere bon batia ko damasi directeur jibari kisimba ha ba wete na wati aji pati ministre ya mwama gaime vero mizu umba ministre ya mwama gaime ministre ya mwama gaime na kumabiyo mese kukulia jukwe tele ba wati sile jote ako tuti mwoye umba umba ubwo bahamagara donc ukuntu imana nyine yakoraga buri kintu cyose ku munota buri kintu cyose ku munota wayo wacu ubwo nayo ahamagaye Philippe na kamwe ndiwe mu biro urumva Philippe atuye mara bya masiri ku manga ati mu Philippe ati zari ari mu rugusha wasigana na Philippe ahamagaye ati urashakishwa uramenye urumva ari umunyamerika ubikubwira ntugaragare aho ngaho Philippe afite nawe bimuzi n'iki byamutera ikibazo n'uguma aho ngaho we Perezida uze ngo muzamuga ko nugera hejuru kuri plateau urabona ukuntu uhemba amayeri ucikire muri Saint Michel tudakusaga kuri Saint Michel nijya Saint Michel urasanga kane akanaye bimuzi ati afite ka radiyo nka radiyo ubwitu ahamagare ahamagare ntuhagera nanjye narazamuze na Ferdinand kuko ibiryo babiduhaye ku isiri njye na reprezanta Ferdinand nacyo nazi nta nubwo yamenye ibyabaye turazamuze ikintu Ferdinand yambwiye turi kuzamuka ahambwe ati gisimba ijambo jenoside urarize nari ndise umutima ntabwo namuhakana nta byose n'igifaransa se ati jenoside n'igifaransa ati jenoside ni igihe wica abantu wazize ubwoko bwabo urimbura ubwoko bwabo cyangwa ukabica ubazize idini ryabo ati iyo yamara nicyo rivuga ndarifashe umuti wo ntabwo nari ndize ati rero mpamvu mbikubwiye ati twatsinzwe kana gutisha kwiregura kino kintu ati ni jenoside nyi urumva ko nari abanyabwenge ati kandi ntitwafashwe ati twaguswe ni simba ibintu bikubwiye niba uzabaho n'ubutazabaho simbizi ariko umenye ko bikubwiye gutyo ntitwaguswe wowe urabizi ko utari umusirikare ahise umubaza gutyo ati makuru yose mbanya afite ndakubwira ko inkotanyi zadutsinze twagoswe nta nubwo uzoba ubona inzira yo gusohoka ngo ye ku mutima ariko ntihagamenye ko ntakamenye ko ufite gahunda nicyo ngira ibyishimo ntashobora kugaragaza aho ngiye kujya Saint Michel bishobora kuza ko kumbera bizima ariko ntibabishe inyama babishe tu
umva nanone mutima ukoyoga ukanje ngirasemeje tugeze rero kuri LTM avuga tereri ratangwe ko mu chauffeur giye kujya mu kazi akugeza inyamirambo ni sawa ama mu chauffeur tukimara kurenga gato na mwa rero mbere yo kujya inyamirambo ngirasemeje ari padiri nabarambe ibindi biryo kandi abaniza kamionete kuko ibindi biri mu modoka nakongera ibindi ngo imodoka zabone kuyaguruka ngende wala niza kamionete labizi arayifite none ibindi bikomezanye oya ibi tube tubikuyemo kuri semeshere amene ibindi tubishyire muri kamionete arinzi ko amubwiye nabikomezanye abijyanye mu kigo none hagere oya Je suis Michel, confortable dans le monde. Ah, mon chauffeur a été un dirigeant de la Gisimbe. Madame Major a été un dirigeant. Non, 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 téléphone. Non, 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 Basi kese micheli, wa muzungu mufaransa waliwa fitana wala wimfu uji Azidamas, hatu zanga kutu, tayo mutecheleje Haita basa kaka motoro yake Haita hama gara Kari wikensi, kukwari kuchigo, achili kuchigo Hafakati si, mabana hapa wenye ranforo Uwe hama gara gara hili janu hino Asako ufasha Amuga ya sidamasa njezeo Mubwire ihishe ihishe Nana kule na ere ryo kuvuga ko hari umuntu mureba muhishe kure mubana mutezeje mubana ya baje na ramise ba ibiringi yo kwifubika ibiringi kuma byarufuko eh kujya ngo tajya ndi mu kubaba bari njira ibyo bizari njira kugira abasirikare bareba abana eh twa umuntu wabinjiyemo urumva noneho bigeze ku mugoroba nka saa kumi n'ebyiri atugezeho aravuga ati nabonye abajandarume babiri bo mbasize abandi bageze hagati barananirwa bari kubita baragenda turaje kuvuga ngo baje kurinda kw'abana ubwo ngubwo rero nibwambwa ati habe na fuite nimwe kuko bahita bagusanga ahangaha bikaba noneho byose bisubise Ateko umura la koko choweza uzaja kuhuni mara jiza tufasa mba kujeshe waba anabao Haas Tuwa hini umasenje iso Numa zungula sasa kuna sanga alumu asenga chane Mamu itaka Yezu Haba nabiba mamu itaka Yezu nukano wa Tuwa tusenga nye tu sabi mara ko Abali batu njelao Zama hili kwelelo Baza kumwe mela njine wa mabisi njine Premier ministre Kambanda Kambanda yaje kuri prefecture agenda yamuteye kuri inzu ye yaranze abateze ikibazo noneho amama bisa muva titwebwira ngo twica abatutsi baba batuturwanya twica umututsi turwanya inkota wari ngo ni gikorwa humanitaire yarakoze ma hanga usabibone kwese amusa kwanza kugeranya makameramani abanyamakuru abikore ku mugo ofisielma aho yaje ngiye subira inyuma musuze wongere makamera dufata wongere ubwire ibasabaga nanye ubiwe mu ofisiel abikoranye na kuri agomba kugeza kare wigeza bamwemera amabisi saa 10 nimwe
Alors, tu as vu le préfet de la Saint-Michel, il a dit, ça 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 a Je ne sais pas si vous avez vu ça. Vous avez vu ça? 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 Vous avez vu c'est un peu de temps à la voix. Mais tu as dit que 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 tu Je ne sais pas si tu as un peu de temps. Ah, la bénédiction. Je ne sais pas si tu as un peu de temps. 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 T
mbere se bazaga bavuga ngo kibazaga bagaruka ati nubu nabona naso niyegaze ariko se lazi bona bwo abantu bantu bangana gukirana n'abandi kare amasanga se ni bizafata ngimisi biri niyo ntungana niyo byafata ngimisi biri ngo byafata ngimisi biri ko kubikora nimuje kunzatira mapuro urumva bakadel kugo bali na gaita macho ngo nabasho kwinjira mu imbere ano urabona imburabutu gikondo eh niwe mutanizalize tarafashe none mu bakaje kuzana abasore bo mu ruhengeri nje babitanga inkoroko zo mu ruhengeri zikaje kurwana kwirebera saba sirikare sio kuba imbunda mukozanye arabimenyereye urumva bakagenda mukanya gatoya bakagaruka biruka bakomeze bamwe bagize bacha bane baguye baza bakaza bakasanga no turi bagusamaze ko ko bibekarani ibintu byose bafite inyota za ntano kureba ko abatutsi baravuga oya ibyo ntibari kubivuga n'amazi ubwo no gukomeza biruka bavuye ku ngamba babonye muri uko rumeze numva none n'abasirikare babazana basirikare bakomeretse babajyana muri cave ya tura seri ya kulisurazi Je suis venu à la maison. Baradiye bacaka inzira ugiye guhunga tuguma aho ngaho umujyi wa Chester pe habe no kumva n'akanyoni habana turafatiye ibintu n'ibiki tubintu bintu n'ibizima bigeze nijoro wa muzungu utari kumwe umwaga munda tise ko urinze bigeze nijoro kandi wikese nta wageze ahangaha noneho byageze ko buri mbu buri mugoro wa dusura ngo ngutumeze agira amatwara mu amagara ati kan ze gutiko bintu bicecetse ba twita muri izo rubira ko utabaje no kugera anga wabuzinzira kan ukiza mu ata bantu bari kugenda bari guhunga ho mu umure ati muri bu ati mutetete pe arabinyongore tuceceke ati tuwe abantu abantu bari guhunga abasirikare guhunga bose bashize mu mujyi baragucicitse wowe tubivuga muri iryo joro abana n'abakecuru ibyo bari kuvuza induru bagaririmba isinze kandi itaragera itaragera mu rutere ariko icyizere cyari gihari icyo cyizere cyari atari inkotanyi nta wundi wadusoma nta wundi urumva hari umenyo wa rubamba mu rukere yakareka nibwo inkotanyi niyo zaje tubaza ese nta muntu wabinjiyemo nawe ucicikire twahageze nta kimu kibaye guceceka ibyo biri twanatetse twatwara dutegereza inama batuceka bahita bahisemo amashyura aho ngaho ako kanya bamwe bararira abandi baraseka kutanya avuga ati si ibintu twikoze ariko ntacyo baragenda bigeze nko mu ma saa kumi n'ebyiri n'igice barinjira none bari benshi bazingaho noneho mushobora gusohoka mu gihe bakivuga kuriya mushobora gusohoka babona umusiga akabona uriya aramuzi abonye murumuna we abonye nyina wabo birivanga none uwo ari umukuru muri bo avuga ati mubwire abana basohoke bajye ku mbuga hejuru bafata umuyaga mwiza
kumva twari ducukitse nka kuri bereje bya Saladine wazoka mu masaa moya n'ijuri tubona ruza kabuyaraje majoro tukabona bagendaga nyina imbere yabo ye abo umuyobozi prefere tumvaga ko kugara yo mabura ale prefere byumba prefere waye kigali ngari gutyo araza ajiriru atu azeba abazi uje zimba ninde agenda musoza tujo o musoro wowe tudavinzi ko ntuje zisaro nebe bale bali bose niko babiza ko nje ambwa ati se bakana ki byo bakana kakana kamwe muturanye tsima ziri kubyumva wawizi yabiriho ni turi kumwanga ati banyereje nabo bireka bari ramukanya iki baraganira ganira na mama bose barambwa ba papa baraganira abana bo babasore bari ramu bamwe barancitse bacyo njye mu sitika se bait akukanya matik sagara bandi bo bwo ngo turi sima si yo bumbise kujye uzagira gahira nenye bisubira duvenye kumenya ko kanaka yapfuye kanaka baramwice umuryango wawe inshuti yawe magara umuturanyi mbese imitima ya isubira mu gahinda mbese birumvikana urakoze cyane ni muzehe Gisimba Damas muteze intare benshi mwajyaga mumwumva mukagirana witwa kwa Gisimba nguko ku kigo cya Rufirina cyavutse cyo kwa Gisimba cyangwa se kitiro Gisimba uko cyakuze uko yagiye akira imfubyi ndetse uko byagenze muri genocide yakorewe abatutsi mu Rwanda mu gihe cy'1994 turagenda dusatira umusozo twagira ngo abanyarwanda badukurikiye abaturarwanda barusheho gusobanukirwa n'amateka ndetse n'ubu buhamya ariko Gisimba ari kimwe na baza tubwirinda mu mezi byabaye wakomeje kugenda wakira imfubyi ndetse ukomeza no kuzitaho hagira rwose bamwe abo njye mbona baza akaba ati n'ubu benshi badukurikiranoze mbona message ya bamwe bati dore nongeye kubona papa nongeye kubona papa benshi n'ubundi wababiri umubyeyi kandi mwiza ariko icyo nshaka kubaza hano hari bamwe mu barokotse genocide binagoranye nubwo nta nayirokotse mu buryo bworoshye ariko ndavuga bigoranye cyane ku buryo bamwe twagombye kuba twarana n'abazanye bagatanga ubuhamya ariko buri yagiye kizagera twagitobora ku mpamvu runaka harimo umukobwa ubu ni umudamu bamwita ni Muhoza ushobora kuba umuzi yarokoke yazanywe iwawe asanwe n'umuntu umwe ni ukuvuga ngo n'umu muryango wo kwa Kabanda Redefense ngira ngo uramuzi nabere Muhoza ni Mahoro we Mahoro sorry ni Mahoro Mahoro ejo umuntu uzumbwira uburyo yarokotse amateka kugira ngo tube ko twa nawe twamuze n'agasangiza ubuhamya ku bandi ndetse n'abandi bo mu muryango we bamwe twavuganaga ku munsi w'ejo ni umwe mu bantu barokokiye muri Nyabarongo mu buryo baziko bidasho bamurushye muri Nyabarongo inshuro eshatu kugeza ahubwo noneho bamufashe bamushyira mu mufuka w'igunira n'abandi bana babiri barazirika barongera baruha muri Nyabarongo muri Nyabarongo mu mazi mu hagati hanyuma umufuka w'igunira uza guhambuka avamo afata utwatsi arongera arazamuka ariko babana bari bazingiramo bashyizemo imigunira bo barapfa so icyo nashaka kubaza nuko nari nkoje nti nyuma yo kumeje kwakira na imfubyi gute kuko amakuru mufiteho nuko yaje kuzabukira kuri bya byatsi bati abandi bati umuntu tumwica noneho aradukora ko ate maraso ye ashobora kutubera ikibazo ubwo zindi ntamwe zabivugaga nyuma ngo baramaje bati muri aba bantu ninde wumva wisanzura kuvuga umusaza ngira ngo nimageragere ati uyu nguyu ni umudive yari inshuti na papa n'ushobora kundokora amakuru ufite yamuzanye wawe bigaragara ko nyuma akomeje kwakira izindi mfubyi zitandukanye ndetse urazirera nagira ngo uduheho gatuye kuri iyo shusho uburyo akomeje kwakira noneho nyuma mumaze kurokokera muri Saint Michel hanyuma ikigo cyo kwa Gisimba cyongeye gukora gite ese abo bana akomeje kubakira nyuma y'ubakira gute tugenda dusatira umusozo no kuvuga ngo koko byo byabayeho buryo y'Imana itara gukura amaboko ibitaragura nyine ni bitangaza by'Imana
kuko umukobwa byamugenewe gute uruzi waramujugunye waramwanze umusaza rero wamutwaye bwakeye amuha umuhungu we ati uyu mukobwa afitanye amasano no kwa Gisimba n'umujyana kwa Gisimba baramwakira kandi ashobora kuzabaho atatupfira aho ahangaha bagarutse zibyaho bakamutwambura bakamutwica amuha umuhungu we amuzindukana mu rukerera karekare kuri yo mu gitondo karekare nyuma yo kukora uko gato twari dufashe turagenda dusatira umusozo w'ikiganiro cyacu muzehe Gisimba twadufasha akaruhuko nimubabaza muri mu mutubwira uburyo umwana w'umukobwa yashoboye kurokoka navuga ko urupfu rwose rwamwanze kuko kujugunya muri Nyabarongo inshuro eshatu zose ukazi ukarangiza ukongera ukabaho ni ibintu bikomeye cyane hari nubundi buhamye ubwo mu gihe kiri imbere tuzagenda tubaha hari mufite amateka menshi arandi mwakira ari nundi warokokiye ku murambo noneho yogajwe yawo ni byinshi cyane ni ubuhamya bukomeye ariko reka dukomeze umwari mugereje mutubwira uburyo bamuzanye mu rugo ubwo nyine uruzi rumwanze uwo musaza yamugejejwe buzinduka amu umuhungu we ngo amuzane mu kigo aho twari turi Nyamirambo kwa wati ashwa kwa futa masano no kwa Gisimba ngo koko yaraje twamubona tukubitwa n'inkuba uwo mugabo atubwira uko bimeze uko byagenze okay tumushyira mu bandi bana kandi koko kana gato mu byara wa madamu ise bari bamwishe n'abandi bana bavindimwe ariko yarokanye n'akandi gasaza ke na mama we ubu ngubu twaramushingiye ni mama w'abana babiri mbese imana ikora ibitangaza itara kuvanaho amaboko yayo ubaho nibyo koko hari n'abandi hano aho ugiye ku ntumbi nawe ubu ni umudamu wabyaye na kenshi buri bana bajyaga mu kigo buri wese afite inkuru ye yihariye hari ababaga bavuye mu ntumbi iwabo babishe agasimba ku rugo we bakamuhusha akagira aragenda amajoro akatugeraho buri wese afite inkuru ye uko ari magana na magana nine buri wese afite inkuru ye uko yageze mu kigo ni ukuvuga ngo ari abashoboye kurokokera muri ubwo buryo bukomeye muri Nyabarongo ku Mirambo nibo mwaje no gukomezanya muri Saint Michel nibo twaje gukomeza muri Saint Michel tuvuye Saint Michel ubwo ngubwo itariki ya kane ku itariki ya kane z'ukwa karindwi kane nyakanga noneho bigeze ku matariki umunani gutya preferoza kabuye araza tugati rero twabatunganyirije Kacyiru wese umva noneho kuko aba bana muri sosi bamwe bari ibyumba bari barabatwaye imbere kukatira uburyo yafashwe mbere noneho twabatunganyirije n'iki mugende mube muharukira neza ni hanini kuko ntabwo masubira Nyamirambo tutari tubabaza kwatunganya ngo tubatere imiti turebe ko nta mamine babateze n'ibyo byose kandi koko ngo harimo Imirambo twaravuye bayicaramo abantu bandi ngo harimo Imirambo y'abantu ngo arabandi batari bamenye ko mwashoboye kuhava none bagakomeza bavuga bakongere dore ko n'umusengero byari bimaze kwanga hariya za Karori Rwanga za hose byari byanze insengero zose bari baziteye bazicaramo abantu ubumva rero twabanje twagiye Kacyiru turategereza bara demina bara koropa bara tera imiti n'izi barangije baravuga bati noneho mwitegure musubire Nyamirambo ubwo batoreje ibikamyo bya OEM OEM yarazanye yaturaga impunzi
biraza bikama byawe biradufaza twese ibintu byacu byose dusubinya mirambo ubuzima burongera burakomeza bese ari nako twakira nabandi bana b'imfubye kuko aba imiryango myinshi yaje kushakira iwacu abana igira amahirwe irababona barabatwara imiryango yabo ariko nuko urugamba rugikomeza hirya no hino bimeze nabi n'abasigaye nabo bakatuzana abana batoraguye ku rugamba bakabatuzanira mbese byarurujya n'uruza mbese bamwe basohoka babonye imiryango ya bene babo yarokotse abandi bazi binjira kuko ntabwo bavuga ngo igice cyose ntabwo cyafatiwe rimwe ntabwo cyose cyafatiwe rimwe abona cyane cyane hari n'abana bagiranaga n'abasirikare bagiye batoragura hirya no hino za kibungo hose za bugesera barwana aho bagenda barwana hose bagenda batoragura ubwana bakagera nabwo bakanga kubusiga inyuma ubwo bwana bwose nabo abasirikare barabuzanaga kandi nanone urugamba rwakomeje za Ruhengeri Gisenyi aho hose bagenda batoragura abana urumva rero ko twakomeje nyine gukora turwana ku bana kugeza ejo bundi abo bana gahunda ya leta ije kuvuga ngo abana nano tubashakira imiryango tubarere imiryango ubwo ni bwo nyine abana bose tubashakira imiryango boroboro ibafata abo bita bamareka murinzi batwara bamwe abandi imiryango bagira neza ifite urukundo yadopta abandi mbese bagira ababo gutyo boroboro abandi bagira amahirwe babona ba umuntu muri famiye umwe nka nyirarume cyangwa nyirasenge gutyo bana ejo bundi ikigo turagifunganye n'abana bose bamaze kugera mu miryango ubu gifite ibindi bikorwa nabyo byerekeye ku bana ariko batamungu ok reka tugushimire cyane ni Muzehe Mutizintare Damas Gisimba akaba rero mwabyumvise ari uburyo we n'umuryango we ndetse n'umuryango mvuga mugari ntabwo navuga umugore we n'abana be bashoboye kurokoka jenoside yakorewe abatutsi mu Rwanda ahubwo ni umuryango mugari muri rusange kuko yari afite abana benshi b'imfubyi aduhaye inzira itoroshye navuga ko ari inzira y'umusaraba banyuzemo kugeza ubwo ingabo za RPA zahoze ari za FPR inkotanyi ubu n'ingabo z'igihugu RDF zabarokoye zibarokorera muri Saint Michel hanyuma ubuzima burongera burakomeza bongera basubira mu kigo abana ndetse kugeza ubu bamwe bari mu miryango abandi ni ababyeyi barabyaye benshi nkuko yabisobanuye ni igikorwa cy'ubutwari Gisimba ubu akaba ari mu barinzi b'igihango reka Gisimba tugushimire tukwifurize gukomeza ubutwari wagize ndetse n'abandi babwigireho kuko burya kwemera kwitanga gutya ukemera kwitangirana ko niba ngombwa ndabapfira ni ibintu bamwe kubyumva bigoye ariko badukurikiye abenshi harimo urubyiruko harimo abavutse nyuma ya jenoside yakorewe abatutsi mu Rwanda mu 1994 wenda babyumva gutyo gusa ntibamenye ko batiyumvisha ko ari umuntu washoboraga kugira umutima wa kimuntu umutima nk'uyu wemera kwitambika imbere y'imbunda imbere y'imipanga imbere y'ubuhiri imbere y'ibiti nigasana byose byakoreshwaga n'interahamwe mu kugira ngo bice abatutsi reka rero Gisimba tubashimire mwakoze cyane mwakoze namwe namwe rero mwari mudukurikiye abarezwe cyangwa se babaye mu kigo kwa Gisimba namwe mudukurikiye reka tukomeze tubihanganishe Imana yarahabaye kandi na Gisimba tumushimira uburyo yabigerageje kubitaho n'Imana birumvikana mufatanyije kuko byose n'Imana bikoze ubwo rero namwe aho muri turabakomeje mukomeze mwihangane twibuke twiyubaka uyu munsi turasoza icyumweru cy'icyunamo ariko iminsi ijana yo kwibuka irakomeje kandi kwibuka bigomba guhoraho reka rero dukomeze dusabire umugisha aho abacu baruhukiye baruke mu mahoro ndetse abarokotse jenoside namwe mukomeze kwihangana gye rero ndi Celestin Habirusha amaboko iyi ni BTN TV twibuke twiyubaka ari nako twirinda icyorezo cya coronavirus shimye Trezor wamfashije ku buhanga bw'ibyuma mukomeze mugire kwihangana